Ndabona man ibintu bisigaye byarakaze imirodi. Rwose ndabibona. Ntabwo sinzi impamvu mwebwe mutanzanire ahantu umuntu yajya gushitura inoti. Ako man, hariya hepfo bobo hariyo ibyana. Ubwo ibyana Byahaze inote. Byahaze inoti si ubwo icyo kintu uba wakibwiye kare? Aba yabyishe, aba yabitubwiye kare. Cyaba cyabyishe man, iki ngiki kimaze kuzana ubuzozo mu kazi kose. Ubu ngubu noneho urabona dore ukuntu dusigaye tumeze. Ubu ngubu tugiye kwikoza he? Hari hepfo wa kintu tubanze dushiture ibintu byo kwambara n'ibintu byinshi by'imirire. Rata wa kintu, wowe utangiye kuzana ibizozo mu kazi sha. Ubwo se urabona twaraturutse icyaro tuje gukina? Oya. Twagiye ahubwo. Ahubwo tugende man, genda bizi neza uko man amashuri nize mfite njyewe atatu, twa turi twanese. Ariko nanjye nubwo mfite rimwe ryanjye, nabwo barinywemo kubera kuba uwa nyuma, ariko nanjye nagerageza. Ntacyo nibwo bwenge bwawe, umutwe wawe ubundi nta n'ubwenge wagira. Tugende. Nta naho dujyanye nubwo dukoreye. Umva ndogo sanje, ubwo rero gahunda imeze ite rero? Ya, ushaka ahantu twakura akantu rero ko kurya. Ubwo wakintu uwo muti hano ni uyu nguyu, urumva tukigera kuri groupe ya mbere kuri zanga ziba ziki zikwisha ibintu. Zahaze inote. Aha umva ukuntu tugiye kujya tukayibwira tureba ati ubu ngubu umubugonganye n'umumotari, none leta yapanuye iri kwaka iki? Imisoro wakintu, urumva ukaba no kumva noneho biba bigira ubwoba nyine kuko bizi ko bikora fraude byataye, bigahita bivuga ati reka ducomoke wakintu. Urabizi se? Urabizi? Ndabizi. Yaba data we, ndagukubita gedo. We tugiye tugiye, ndabizi, ndamurya neza. Genda murya man, genda murya, genda murya, genda murya. Ifumbuza ari akabiri. Genda murya man, genda murya, ariko ntareke no kureba. Genda murya, genda murya, genda murya rwose. Narebye, ahubwo genda murya. Ngenda fata, ngenda fata, ngenda fata. Nta kwisubiraho ufite. Eh. Nawe urabyemera, urumva urimo neza, wafashe afari. Undi ni nde? Ubuzima. Ushyiraho. Ubu ni umunsi ndararane man, ubu ni umunsi bimeze nabi. Ayo umupira bari mu cyeshyeho bibiri. Shyiraho bibiri. Fone irahenze. Twagiye. Fata fata fata, twagiye. Urimo. Umva kiryango. Habaye iki? Reka babwire rero ibintu wakintu ukuntu ibintu bigenze hariya hirya rero. Ibi habaye impanuka. Umubu ugonganye n'umumotari. Koko se? None umva ikintu kibaye, urumva we Sasha wisara, umva ikintu rata kibaye. None leta yapanuye irashaka gutanga iki umusanzu ngo Uza kwijana. ijaje wo aha ngaha. Akabazo, uno mujama wanyu kaza kudutera ibintu cyangwa muje kudutera? Oya, ntabwo wapi, twebwe ngo natwe turi kwirukanka yidire turutanga. Uko twaca. Ahubwo natwe Twagiye, muguruke we, namwe muguruke. Ewana iwe ndayiriye we. Cyane uzi ko bari ubwo bantu cyane uzi ko bagaruka ndebe iyi ni taci. Nayiguhare. Ntayinkara mbese ni uyoboye amabandi cyangwa ni uyoboye? Umva wowe tuzi, urumva, umva se, umva ukuntu bimeze. Tuzayagabana. Tuzabahanye rero, ntabwo mubizi ko muri turi mu koperative imwe wakintu turebera, urumva izi zose we mubikora. Reba ibyangombwa. Umva mubwire, tuza gatoya, buriya biriya bicamo ushobora mu kanya kugaruka irakaye neza. Uzi ko ibitaka siko namwe muri abanyacyaro koko. Yeee, iki ni igitaki cyo uvuga ibitaki bimeze gutyo nyine. Iyi ni taci. Nibyo bita ibitaki rero. Sigara bwa mbere Sasa rero nyibonye. umva mubwire. Ako mana kakanga gakora. Ngaka se ngaka karafotora sha wakintu. Umva rero, niba ibiyuya se niba tuzajya tujya kwahira nta kindi, nzajya kubita n'ingegera she ishaka kuzana umutwe munini. Umva rero mubwire. Dufite n'icyangwe. Ibyango nyine ubundi tuzajya twikwiza ubusuti nyine, ubundi twikoze imiroti nyine, tujye natwe gutwika tu mu bupare nyine hariya Kigali Kimironko. Ahubwo se reka nkubwire, ibi bintu mubika ngaho tutegereze ejo ni kwa kangahe? Ejo ni kwa gatanu, tuzarema hehe Kayonza weho kewaye karitasi. Reka ahubwo dutuze tubanze tumenye ni kangahe. Uretse mwana ko wakinga. Ko twirukanse. Nta bintu twari dufite. Polisi. Itonde mwe. Abapolisi bari Na fone yawe na polisi bavuze ntabwo yaje, bivuze ko babajaga. Batubeshaga, batsimbuye umuzigo. Dukora boro zacu. Ese turirirwa iki, Imana? Mwana, twagiye. Tugere, Mana. Twagiye, twagiye, twagiye. Mwana, mwitonde. Numvise yewe, twa n'ubundi wari wandiye. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe rwose. Shyigikira sub, mukomeze mushyireho, musharinge, like, comment kuri Rukara TV, ku buryo rwose mujye munatwandikira niba video yagushimije, ubwire ngo video yagushimishije. Rukara Comedy.